Şeydi bu ara mutsuz teyze. Şanırım seni ezar ayrı işimde ömbalı. Bu ne yazar? Şey ömbal yine uramı bir avanda acı soru. İvan. Ömbal yine nito çimca. Bu yine ara neden onu nabdütse neyiz? Ndumva ego ku munsi sinzi ndimvure bunyire ariko amasha basobyo ariko burarika mubwire ndumva gapuriye na natamuka ngo kupita ubuntu ngatamushwanya guza ariko she ndumva twabatsinze ndumva niyo je warasaza urabigaru bari surayi wa yana urabigaru je wewe mana dere bari sa sita kwa tu ndumva Messi no musaza ase Cristiano wamubona gito na bamwije penalite nago bamwije penalite wiri ariko she ndumva ariko ni ariko wowe nyitego twabatsi ibintu byanyu nukwibagusa baraza nabo haje nuko ngibingo bakagenda bakiba ikipe mu buryo bugaragara Cristiano hari abamwibye penalite eh penalite twabatsinze ariko wabonye Paris ariko se ubundi warasaze ye twaryamye nkubwira sinongere no kumvuvuga ibyo cyane ngadutsinze mute no se ari Paris se niye yatsinze ubundi ari Paris ikipe wa France No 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 nese kuba yatinze batwibye naga ibintu byumvika kwa twabye se yabakabije nako bya nuga chape nuga chape kunsaza wo eh basi sikora ariko bwo ndiye tabanje ari nje nawe nindu yobora runo urugo urugo nurwawe cyane urwa mupenzi umva mugire shere wanje nurwa mupenzi pe none ka urwa mupenzi uza kunyobora nakubye ko reka reka mugire umva aho tuvugiye turi sama yazuzuye mbare kabiri uzinzu twahugira nta kuntu twazabana tutumvikana tudahuza n'ibibaho mbare kabiri wasohotse ntabwo nshaka ntabwo nshaka mbare kabiri wagiye dukoresha imbaraga bari se twate wanyi mbare kabiri wagiye utoro twawe vuba cyangwa wagiye wahise ukigaza kwirirwa ikipe yanjye bayitsinze kikiza ubusa kibakigira ngo nigenze